yacu Murera. Iyo bavuze Murera wumva koko Murera. Murera gikunde isaro ry'inyanza ishema ry'abanyarwanda ayo yose ni amazina ndetse n'andi menshi bita Rayon Sports gikunde nyuma yo gukomoka i Rusizi maze kwandagaza Espoir hit inayimanura mu cyiciro cya kabiri Murera igahura n'urugendo rutare rworoshye aho yasanze muri Nyungwe habereye impanuka y'amakamyo abiri agafunga umuhanda bikaba ngombwa kwibasha gusubira inyuma Saa saba n'iminota 13 z'ijoro mu gicuko aho twari twageze ku wundi munsi yasanze abareyo abayokunzi ba gikundiro b'inyamagabe mu mujyi bakitegereje iyo ni Murera haba igicuko haba manywa haba mu mvura haba hehe abakunzi bayo baba bayitegereje Murera nyuma yo kugera inyamagabe byari ibyishimo bidasanzwe aho staff ya Rayon Sports yose yari hari haba Jean Paul haba aba vice perezida haba batoza bose nta numwe utaruhari ndetse na SG namenye Patrick nawe yari hari muri izo saha byari byishimo bidasanzwe aba Rayon Sports ndetse n'abakundi bakunzi ba sport nyarwanda bari baje kureba ibyo birori by'akataraboneka byabereye inyamagabe Murera yakomeje kwakirwa neza cyane aho yakomeje abakinnyi bose ubwo bahageraga babakirana urugwiro ndetse bakomereza ibyishimo mu busabane n'abareyo iyo niyo gikundiro yacu ibyo byishimo ntibyari bisanzwe kuko ntibigeze barambirwa bakomeje kwishima barabyina aho umutoza nawe yari yishimye cyane mu kiganiro kigufi twagiranye yatubwiye ko yishimiye uburyo bakiriwe inyamagabe inyamagabe ni heza nkuko wabivuze n'umukino wagorije rero ubu ndiko niyumvira umukino wa policing ne tuzowugira urabona yuko abakinnyi bashobora gukoresha imbaraga nyinshi kuri match ubu turuka twiyumvira ngene tuza gutaha recuperation y'ejo dukore umunsi wo kwa kabiri turabe ko umunsi wa gatatu abantu bazo bafreshe physique kugira dushobore gukina umukino w'icyamahoro kandi nawe ari umukino n'uvuga uri très important muri suite ya Ese ikibazo gisigaye ni iki mu mikino itatu isigaye aho Murera izakina na Gorilla igakurikizaho Marine igasoreza kuri Sunrise iki gikombe abareyo bafite amahirwe angana te ku ijana yo kugitwara ni ibintu bishoboka cyane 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 ko Kiyovu bari imbere barusha amanota abiri izahura na Musanze ya Trump bizwi ko ari umukunzi wa Rayon kubera mushikiwe w'inshuti ya gadasoka ya Rayon Sport akaba n'umuterankunga wa Rayon byakomejwe kuvuga ko Trump na Musanze yiwe bagiye kwikaniza kuri Kiyovu kuburyo Kiyovu itazabakoraho inota na rimwe ibyo ni ibihamahirwe Rayon Sport yo guhita ifata umwanya wa mbere yaba yatsinze Gorilla Bega ngo biraba byiza ibaza umunsi noneho Murera izaba yatwaye igikombe ariko nanone ntitwakwirengagiza ko yatanye n'andi ma ekipe byose biracyashoboka byaba kuri Kiyovu yaba kuri Rayon Sports ndetse na APRFC kuko igiteranyo cy'amanota ari hagati y'iya mbere n'iya gatatu ikirenga amanota atatu ngayo nguko nguko uko urugendo rwa Rayon Sports rwagenze kwagira tuti amahirwe masa mu mikino iri imbere kandi igikombe Murera izakimanike naho ubundi njye ndi Florie kuri Florie TV show stay in touch mani barinda umwana utazi koga Murera we yewe Murera oyiyambaza basare Murera we